Amahoro nshuti bakunzi bacu, ubuntu n'imbabazi bibonerwa muri Yesu Kristo bibane namwe. Turanezerewe rero nanone kubana namwe muri iri sengesho. Tugiye nanone gukora isengesho ry'abarwayi rikiza indwara. Ni isengesho rireba abarwayi ariko kandi ribakuraho uburwayi. Ntabwo ari isengesho ry'umuhango, ntabwo ari isengesho ryo kugira ngo gusa dusenge, ahubwo ni isengesho nyine rikuraho ikibangamiye umubiri wawe. Tubahaye rero ikaze mwese, turacyakomeza no kubinginga ko dutera inkunga ikomeye cyane ariyo gukanda subscribe ndetse no gukora like, gusharinga video, mutibagiwe kandi no kuduha komenti kugira ngo turusheho kunoza imikorere yacu cyangwa se kugira byinshi tubagezaho bifite umumaro. Muri uyu mwanya rero tugiye gusoma ijambo ry'Imana n'ubundi nk'uko niwo muco wacu, kuko tuzi neza ko ijambo ry'Imana ari imbaraga, ijambo ry'Imana ni ubuzima, ijambo ry'Imana ni umucyo. Ijambo ry'Imana rirema ibitari biriho, ijambo ry'Imana rikuraho ibyariho nk'imisozi ku buzima bwacu, kandi ijambo ry'Imana ryubaka ibyacu byari bisenyutse. Nicyo gituma rero igihe cyose ari ryo duhagararaho kandi rirema ibitangaza buri gihe. Turasoma rero Luka ibice byaho 14 duhereye ku murongo wa mbere. Umutwe wawo w'ijambo uratubwira ngo Yesu akiza umuntu urwaye urushwimo. Ku munsi w'isabato yinjiye mu nzu y'umwe mu batware b'abafarisayo ngo basangire, baramugenza. Imbere ye hariho umuntu urwaye urushwima. Yesu abaza abigishamategeko n'abafarisayo ati, mbese amategeko yemera ko ari byiza gukiza umuntu ku isabato cyangwa ntiyemera? Maze baraceceka. Amukoraho aramukiza, aramusezerera. Nuko arababaza ati, ninde muri mwe waba ufite indogobe cyangwa inka, icyagwa mu iriba ntiyagikuramo muri ako kanya nubwo ari ku isabato? Ntibagira icyo bamusubiza muri ibyo. Iri ni ijambo ry'Imana riduhishurira iby'umuntu wari urwaye. Yararwaye indwara bita urushwima. Urushwima ni indwara ikomeye, ni indwara umuntu arwara igatangira ari nto ariko bikagera ku rwego inda ibyimba cyane, bikaba bikabije. Ntekereza ko iri mu bwoko bw'umwijima, wenda ikaba yitwa urushwima nyine mu Kinyarwanda. Hanyuma uyu muntu yari ababaye. Urumva indwara ye yayitangiranye ari ntoya, ifite ahantu runaka wenda imubabaza, ifite ibintu runaka wenda imubuza gukora, ariko yageze aho noneho irarenga, biba ibintu bikomeye. Wumve ko Yesu yamubonye agahita amugira imbabazi. Urumva ibyo yari abonesheje amaso byari ibintu biteye ubwoba. Urumva ko uwo muntu yari ageze ku rwego rukomeye, yarababajwe n'umubiri cyane. Ariko uwo muntu wari usanzwe azi neza ko nta gitangaza gikorwa ku isabato, yari asanzwe abizi neza ko abaganga bananiwe, birashoboka ko yivuje mu ba kizungu akivuza no mu ba gihanga, ariko byose bikanga. Yari yaratanze buriya ubushobozi bwose, kuko umuntu wese urwaye ntacyo atakora ngo abe muzima. Icyo byagusaba cyose wagikora kugira ngo ugire ubuzima. Nawe ntaho yari asigaje.
ariko yumvise ko Yesu ari buze, aravuga ngo sinitaye ko ari ku isabato, ndamwegera. Sinitaye ko ari ku isabato, ndaba hafi ye. Sinitaye ko ari mu nzu y'umuntu w'umufarisayo ukomeye, ndajya imbere ye aho ari bundebe. Ibyo ari byo byose ni umunyembabazi. Ngenda numva amakuru ye agira impuhwe. Nandeba arambabarira, kandi nambabarira arankiza. Uyu muntu yahagurukanye kwizera. Uyu muntu ntabwo yigeze areba ku bindi bimubuza kugirirwa neza. Amategeko ntabwo yemeraga ko ku isabato hari ikintu gikorwa. Yaba ari ukugira neza, yaba ari ugucuruza, buri kintu cyose ntabwo cyari cyemewe gukorwa ku isabato. Ariko arabirenga. Aravuga muri we ati arankiza tu. Amuhanga amaso. Kugera ku rwego Yesu yamurebye, amwitegereje abona arababaye, kandi abona kuko akeneye imbabazi. Arangije amukoraho, aramukiza, arangije aramusezerera. Ngira ngo urabyumva ko uwo muntu atari uwo muri urwo rugo, ahubwo yari afite aho yaturutse. Kuko iyo aza kuba uwo muri urwo rugo ntabwo yari kumusezerera. Uyu munsi nawe icara imbere ya Yesu. Ntabwo afite ahantu runaka yicaye nk'uko twe twicara. Ntabwo afite umurenge runaka arimo. Ntabwo afite akarere runaka uri bumusangemo. Yewe nta nubwo uri bumusange muri eglise. Ntabwo uri bumusange mu isoko. Ntabwo uri bumusange muri stade. Nturi bumusange ahantu hose mu ikoraniro ry'abantu. Uyu munsi ari muri wowe. Muhanga amaso. Uburemere bw'uburwayi bwawe bwose arabushoboye. Ndashaka umubwira aya magambo. Mubwire ngo Yesu Kristo, wowe wemeye kumfira ntarakumenya. Wowe waretse icyubahiro wari ufite mu ijuru ku bwanjye, ongera nanone undebeshe ijisho ry'imbabazi. Ongera nanone umpange amaso urebe umubabaro mfite, maze unyemerere urambure gusa ukuboko kwawe, ukoraho ndwaye, utegeke n'ijambo ryawe, ndakira. Ubivugane umutima wizeye. Ntuterwe ubwoba nuko uri kubyumva gusa kuri video, yewe utarimo ureba n'ubikubwira. Umva gusa ikiri mu ijambo ry'Imana. Emerera Yesu agukoreho. Muhe wowe wese. Irukana ibitekerezo byose bikubwira ko bidakunda. Ndabizi neza hari ubwo abaganga bakubwiye ko bikomeye, kandi ibyo bakubwiye nibyo mu bushobozi bwabo. Ariko hari umuganga ubaruta. Ni nawe wabahaye kuvuga. Ni nawe wabahaye ubwenge ngo bamenye ibyo bakuvurije. Uwo nguwo rero ari hejuru ya bose. Ntawe asaba imbaraga, ntabwo aryama, ntahunikira, ntabwo asonza. Uko yari kera, ijambo rirambwira ngo n'uyu munsi niko ari. Ese ntabwo uzi inkuru za Lazaro, ko yamukuye mu gituro amaze iminsi 4? Rero uko yari ari kera, izo mbaraga n'uyu munsi arazifite. Mwemerere gusa gukoreho. Ikuremo umutima ushidikanya. Ikuremo umutima uvuga ngo ndabizi biragoye. Ikuremo amakuru akwereka benshi bishwe n'iyo ndwara. Ndashaka uhanga amaso Yesu wazutse wenyine. Arabikora. Arabishoboye. Reka dusenge. Data, mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye nanone.
urukundo rwawe n'imbabazi zitarondoreka watugiriye ukaduha Kristo ngo adupfire, warakoze kumuduha. None uyu munsi muri aka kanya twizeye ikiganza cyawe gikiza, turimbuye uburwayi bwose mu mibiri yacu mu izina rya Yesu Kristo. Twanze ko umubiri wacu uzamo umwijima witwa uburwayi. Turabizi neza ko uburwayi buturuka kuri Satani, kandi ibyo Satani adushyira imbere byose ni ibinyoma kugira ngo twihebe, dutakaze ubumana, hanyuma turimbuke kandi dupfane kutizera. Ariko uyu munsi ibyo binyoma bye byose turabisiribanze mu izina rya Yesu Kristo. Umucyo wawe numurikira umubiri wacu wose, ukuboko kwawe nigukore hose hari harwaye, maze uko umucyo hamurikira turarushaho kugubwa neza. Dutangaje ko turi bazima, twirukanye uburwayi iteka ryose, ndetse aho twari turyamye ku gisasiro turahahagurutse. Dutangiye gukora ibyari byaranze kubw'imbaraga za Mwuka Wera. Icyubahiro n'ikibi cyawe kubikoze mu izina rya Yesu Kristo, amen. Nshuti bakunzi bacu, nanone turabashimiye ko mwemeye gufatanya natwe iri sengesho. Mukomeze kurushaho kubana natwe. Ni ukuri Yesu ahishe byinshi, kandi ababihishiye ni mwebwe abakunzi be, kugira ngo bibahindure abantu badasanzwe, bibakize, bibubakire ubuzima ubwo wa munyazi Satani yanyaze. Mukomeze rero kudukurikira buri munsi. Imana ibahe umugisha.